amabanga atanu akurura abakobwa kuri wowe waba uyazi niba utayazi fata intebe wicare kuko ngiye kuyakubwira kandi aragufasha cyane mu gutuma mu by'ukuri wegukana umukobwa waba ufite mu nzozi zawe hari umuntu wanyandikiye ambaza ati ese niki nakora mu by'ukuri kugira ngo negukane umukobwa nifuza kandi nkunda nubwo naciye mu bintu byinshi byamvunnye mu rukundo ariko hari uwo ndi kubona muri iyi minsi kandi nkumva ndamwishimiye niki nakora nitwa Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere ushe kuri icano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze amabanga atanu akurura cyane abakobwa kuri wowe ni ibintu bashobora kuba bakubonaho ibyo bintu bikaba ari yo ntandaro yo gutuma mu by'ukuri bagukunda kandi bifuza yuko wabahora iruhande iyo umukobwa abonye yuko hari ikintu mushobora kuba mukuriyeho mu buzima busanzwe ni kimwe mu bintu nakubwira yuko bimukurura cyane ushobora kubimenya mu biganiro niba wagize amahirwe yo kumuganiriza gerageza uzane ibintu bitandukanye byinshi cyane mu biganiro kugira ngo urebe aho ushobora kuba wamufatisha urugero ushobora kuvuga ibintu by'ishuri ushobora kuba hari ishami akunda cyangwa se hari ibintu bishobora kuba bimwubaka mu bintu byo kungura ubumenyi wazana se ibintu bya religion you know ukavuga uburyo ukunda Imana cyangwa se imyemerere yawe ubundi ukazana nk'amateka nkunda gusoma historia za kera nkunda gukora ibi n'ibi you know ibyo byose ni kimwe mu bintu biratuma ibi bizatuma umukobwa yibaza ati niki gishobora kuba kiduhuje cyatuma mu by'ukuri mba umugirlfriend we cyangwa se umudamu we so birasaba yuko mu by'ukuri abona ikintu kimwe gusa gishobora kuba kimukurura mushobora kuba mukuriyeho icyo nicyo kintu cya mbere nakubwira abakobwa bashobora kuba bareba kugira ngo baguhereze urukundo iyo urangije kuganira nawe wamumenye namenyeranye ni byiza yuko umwereka yuko hari ibintu byinshi cyane mukuriyeho kandi nawe niba yabibonye ntakabuza yabikubwira yuko hari byinshi ndi kubona turi guhuriraho aho rero niho hatangira kuba watangira you know kuba wanasaba n'urukundo ariko wabanje kumenya uti ese uyu muntu hari ikintu duhuje mu buzima bwa buri munsi niba mutagihuje mu by'ukuri ntute umwanya wawe kuko ntago wafata umuntu mu by'ukuri mudahuje imico cyangwa se mudafite ukwemera kumwe cyangwa se mudafite orientation imwe y'ubuzima so icyo rero ni ikintu cya mbere bareba ikintu cya kabiri ahangaha ni ukwigirira icyizere iri nibanga navuga yuko riza kwisonga muri buri kintu cyose ndaza kuvugaho ahangaha aha nakubwira yuko iyo umukobwa yabonye yuko wifitiyemo icyizere ufite iyo confidence ijana ku ijana mu by'ukuri mu byo wakora byose cyangwa se wavuga byose mu by'ukuri umukobwa abona yuko ari bizima abona yuko nta kintu ushobora kuba uri guhisha inyuma y'ibyo bintu wavuze cyangwa se wakoze so ni byiza yuko umwigaragariza ko ufite icyizere muri wowe mu byuvuga cyangwa se mu byukora you know ugahagarara kwizima icyo ni kimwe rero nakubwira yuko kimufungura amaso mu gutuma ahita aguhitamo ako kanya urugero ahangaha rufatika akoreshejwe mu byukuri rituje mu gihe uri kumuganiriza gerageza mbere yuko uvuga ubitondekanye neza mu mutwe wawe then ugira icyo uvuga ibyo biragufasha cyane mu gutuma ikiganiro muraganira mu by'ukuri kiza kugaragara yuko wifitemo icyizere inseko yawe ize mu by'ukuri atari ya yindi yo gufakinga sibyo hari igihe ufakinga isura yawe ikabigaragaza yuko ibyo uvuze n'uburyo usetse mu by'ukuri ntago bimachinze inseko ikuvuye ku mutima igaragaza yuko muri makeya uri happy kandi uri free mu byo uri kuvuga byose icyo ni kimwe nabyo mu bintu nakubwira yuko bikurura cyane abakobwa ya ikintu cya gatatu ahangaha ni ukumwitegereza
mu gihe urimo uramuvugisha ni ikintu kiri très important cyane kuko abakobwa iyo uri kubavugisha unabareba mu maso mu byukuri barabimenya yuko ibyo uvuga ari ukuri cyangwa se ari ukubeshya so amaso yawe ni nk'indorerwamo mu byukuri iyo umukobwa kurebye neza mu maso uri kumuvugisha amenya ati uyu muntu amfiteho gahunda ki muri makeya muri iki gihe ashaka kugira ngo tuganire cyangwa se mubere umukunzi we so ni byiza yuko umwitegereza mu maso ntuvuge use nkaho ucisha amaso iruhande usa nkaho uri udashaka kumuvugisha kuko iki ni kimwe cyagaragaza yuko hari ibintu byinshi ushobora kuba uhishe nyamara bitakakwiye yuko ugaragara muri ubwo buryo birashoboka ko waba ugira amasoni ariko mu gihe ushaka kugira ngo umukobwa mu by'ukuri aguhe uwo mwanya mu mutima we nuko amaso yawe ujye uganira nawe gerageza umwitegereze abone yuko ibyo uvuga byose mu by'ukuri bikuvuye ku mutima icyo ni ikintu cyiza cyane kizagufasha mu gutuma uwegukana uwo mukobwa ikindi iyo umukobwa abona yuko umuganira umwitegereza mu maso bimwereka yuko mu by'ukuri wamwishimiye umwifuza mu buryo bwinshi butandukanye so abona yuko muri makeya wamufashe nk'umwamikazi so ni byiza yuko umureba mu maso kugira ngo attraction yiyongere cyane umukobwa kwiyumvemo ibintu udashobora kumva nawe ikintu cya kane ahangaha wowe musore nakubwira yuko wakora kugira ngo umukobwa mu by'ukuri anyurwe cyangwa se yumve yuko yifuza ko yaba iruhande rwawe ubuzima bwawe bwose nuko umwiyereka yuko uri umuprovider ya uri umuntu ushobora kuba ushakisha kugira ngo utunge urugo rwe cyangwa se utunge umutunge niyo yaba ari n'umukobwa umwerekeye yuko muri makeya uri aho ngaho kugira ngo providing ibintu ibyo ari byo byose ashobora kuba akenera sibyo ikindi mwerekeye yuko uri umuprotector iyo weretse umukobwa yuko nta kintu na kimwe gishobora kuba cyamwegera kikamuhungabanya gukura aho ngaho ni kimwe mu bintu umukobwa yitegereza tese uyu muntu mu by'ukuri azahagarara hariya nihaza n'ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma ubuzima bwanjye butagenda neza ese azaba ahari ese azankingira urazi nk'inkoko uburyo ikingira imishwi yayo nuko nguko umukobwa aba yumva yuko umusore uwo ari we wese waba uri mu rukundo nawe yamwitwararikaho kuba ufite iyo myitwarire gusa yerekana yuko ubifite muri wowe yuko wajua iyo role icyo nicyo bareba ntibivuze ngo bigusabe yuko ugira ibyo bituza ugira ibintu ukore muri gym no iyo myitwarire tuyibona mu bikorwa byanyu ikindi igaragaza yuko umuntu wumvira cyangwa se umuntu mu by'ukuri umuntu yagana yamubwira akicara agatega ugutwi akawumviriza ibyo umuntu arimo aramubwira iki nacyo ni kimwe mu bintu nakubwira umukobwa agenda arobanura mu myifatire abona mu basore cyangwa se umuntu yifuza yuko bazabana ubuzima bwe bwose so icyo ni ikindi kintu ikindi akabona yuko umuntu mu by'ukuri wita kuri we cyangwa se umwitaho ijana ku ijana abona yuko niyo yaba arwaye cyangwa se afite ibibazo ibyo ari byo byose uri umuntu uri aho ngaho ushakisha uti umenye ese umeze gute ibintu bihagaze gute na gute iyo ni karakteri nakubwira yuko wowe musore umukobwa yayikubonyeho nta kabuza akwicaraho ntago ava muri urwo rukundo ikintu cya nyuma ahangaha ni ukuba ufite ikintu cy'ubumuntu muri wowe ikintu cyo kuba wumva yuko mu by'ukuri umuntu uwo ari we wese wakwegera azaze yumva yuko hari umuntu mu by'ukuri ufite kwakira ufite ukuba yakwisanzura ari iruhande rwawe iki ni ikintu nakubwira buri mukobwa
areba cyane mu muhungu. Ese uzansetsa, ese uzaba uhari iruhande rwanjye mu gihe ndi down, uri umuntu uzanshyira hejuru aho kugira ngo unshyire hasi, unce intege, unyereke ko ibyo ndi gukora byose nta kamaro. Iyo umukobwa rero yabonye yuko ufite ubumuntu muri wowe, muri makeya urukundo araruguhata, ubundi mukagenda mukaba Juliette na Romeo. Ya nibyo bintu rero uko ari bitanu nari mfite, kandi nizera yuko abasore bose bumva yuko bafite urukundo, bari tayari gukundwa. Ya niryo banga nabahereza abakobwa bareba kuri wowe, kugira ngo mu byukuri yabakurambeho kandi bagukunde bitewe n'iyi myifatire yose maje kubabwira. Ya niba ufite ikibazo ukinsigiraho ngaho muri comment, cyangwa se niba hari ikindi kintu uzi watwongerera nawe aho hasi muri comment mu byukuri, kugira ngo n'abandi nibaza bamenye ibintu bishobora kuba bikurura cyane abakobwa iyo babibonye ku basore. Murakoze cyane rero, naho ubutaha, bye bye.